Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Karibu dusenge, zinduka usenge, byuka usenge. Njye wumva kuri mikoro ndi Mame Benezeri. Reka dusome Zaburi ya 4 umurongo wa 2. Iri jambo riri kumfasha, umva riramfashije, reka turisengeremo. Mana, gukiranuka kwanjye guturukaho unsubize uko ngutakiye. Warambohoye ubwo nari mfite umubabaro, mbabarira wumve gusenga kwanjye. Ni ukuvuga ngo Mana, gukiranuka kwanjye guturukaho. Ruvuga ngo Imana niyo yatubashishije gukiranuka biciye muri Yesu Kristo. Niyo yaduhaye gukiranuka biciye muri Yesu Kristo. Turababarirwa, turemerwa, atugarura mu rugo. Imana iratwakira, amaraso Yesu atwinjiza mu rugo, Data aratwakira. Unsubize uko ngutakiye. Hari ibintu bitumye dutakira Imana iki gitondo. Warambohoye ubwo nari mfite umubabaro. Yesu yaratubohoye, atubohora icyaha, tubohora akaga n'amakuba. Hanyuma kandi muri uko kutubohora adukuraho ingaruka z'ibyaha byose. Ni ukuvuga ngo twaramubonye. Adukuraho imigozi imwe mu buryo bumwe n'ubundi. Adukuraho imigozi mu buryo bumwe n'ubundi, mu rugendo rw'agakiza, mu rugendo rw'ubuzima. Yesu agenda atubohora, hose Yesu arahakorera. Noneho akavuga ngo warambohoye ubwo nari mfite umubabaro. Hari igihe twigeze kubona Imana idutabara. Mu gihe cy'iyi Zaburi yabohoye igihe yari afite umubabaro. Hari igihe ufite ikigeragezo, hari igihe ufite icyifuzo. Aho hose Yesu akitubohora, haragikemura, duhereza igisubizo. Mbabarira wumve gusenga kwanjye. N'ubu kandi iki gitondo Imana yumve gusenga kwacu. Imana yumve gushyira amajwi hejuru yacu, tuyihamagara, dusenga, tuyinginga, dutabaza ijuru mu izina rya Yesu Kristo. Turagushimiye Mwami, turagushimiye uvuze ngo nitubeho, turagushimiye utanga amagara mazima, turagushimiye utanga umwuka ku buntu tugahumeka, turagushimiye uduha ubuntu bwo kubaho, turagushimiye utwemereye kongera kubaho, turagushimiye wowe uduhaye ubuzima tukabaho. Turagushimiye Mwami, ni wubahwe, ni wamamare, uri mwiza Mwami. Haleluya, haleluya. Nyemerera uganze, nyemerera uganze Mwami, nyemerera utegeke Mwami, nyemerera ntabwo ari twe Yesu, ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uyu mwanya aganza Yesu igitondo, Data wa twese. Hari igihe tugeze kukubona ariko twongeye kugutakira. Buri wese umusubize uko akwambaje Mwami, buri wese umusubize uko agusaba, buri wese umusubize Mwami n'ibyo ari bukubwire. Buri wese biri bwina mu mutima, niwe urondora imitima. Imitima yacu urayireba ukayimenya, ngirondora imitima. Haleluya. Hari n'ibyo tutabasha kubwira bene Data ngo badufashe gusenga, hari n'ibyaturenze, ariko aho hose urahari Mwami. Turishinganishe muri asiranse y'amaraso yawe. Dufata amaboko Papa, turwanire intambara tuzi nizo tutazi. Wongere udukure mu mubabaro, ibyari bitubabaje wongere ubidukuremo. Wongere utubabarire, udutabare. Umva gusenga kwacu, umva gusenga kw'abamama, umva gusenga kw'abapapa, umva gusenga kw'abasore, umva gusenga Mwami k'urubyiruko, umva gusenga kw'abakobwa, umva gusenga Yesu, buri wese Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ibyari bimuremereye Igorogota niho tubisiga, Igorogota niho tubitura, mu izina rya Yesu. Ayi Data wa twese, Data mwiza, Data mwiza, Data mwiza. Haleluya. Shimwa Mwami, himbazwa Mwami, ni wubahwe Mwami, ni wamamare Mwami. Izina ryawe ni ryiza, izina ryawe ni iry'igiciro cyinshi Mwami. Uyu munsi murambitse mu biganza byawe. Uyu munsi dusubize, uyu munsi wongere utugarukeho, uyu munsi utumara umubabaro. Abantu bose bari bababaye, bari bafite ibibabaje, ubikemure Mwami. Tugirire imbabazi, tugirire ubuntu, tugirire ibambe Mwami. Usubize ibyari bimeze nk'imisozi imbere yacu biritagurike. Udutabare ibyari bimeze nk'imisozi imbere yacu bisenyagurike, dutambuke, inzira iboneke, uburyo buboneke. Haleluya. Imitima yacu wongere uyinezeze. Haleluya.
utwuzuza andi mashimwe mashyashya mwami. Urakoze Yesu, ubuntu bw'uyu munsi turabwakiriye. Uhire buri wese, imirimo y'amaboko yacu turayikweretse. Ijambo riravuga ngo tuzerekeze amaboko hose uzaduha umugisha. Aho buri wese yerekeje amaboko ahabwa umugisha. Abari bugume mu rugo, abari bwirirwe mu rugo bahabwa umugisha. Uwo twasenganye wese hano muri gahunda ya gusenga mu gitondo ahabwa umugisha. Buri saha y'uyu munsi twatiyeho umugisha, kandi mwami uyu munsi bitava ku mwuka w'Imana bishye bikongoke mu izina rya Yesu, ahubwo icyo wowe mwuka warawagambiriye aba ari cyo gisohozwa gusa. Ishimwe n'icyubahiro ni ibyawe, impundu no guhimbazwa ni ibyawe, none n'iteka ryose. Amen. Amen. Shimwa mwami.